Niwicara ugatekereza neza, ukitegereza neza, urasanga ubuzima ari urugendo ruzira iherezo, kandi muri urwo rugendo imbogamizi ni nk'imisozi tugomba kuzamuka cyangwa ibibaya tugomba kunyuramo. Nta muntu n'umwe utagira imbogamizi ahura nazo, yaba nto cyangwa nini, ariko ikinyuranyo kiri mu kuntu twitwara imbere y'izo mbogamizi. Kugira imbogamizi nyinshi nk'akazi kenshi, ibibazo byo mu muryango cyangwa se no kumva unaniwe gusa bishobora kumera nk'urukuta rudakuka. Icyakora intambwe ya mbere yo gutsinda ni ukwemera ko zihari kandi ari ibisanzwe. Ntukihebe cyangwa ngo wumve ko ari wowe bibaho gusa, kuko buri mbogamizi ari ishuri, kuko iyo uhuye n'ikibazo kikwigisha kwihangana, ubwenge no gushaka ibisubizo aho kubona imbogamizi nk'ikidindiza. Itekerezeho nk'amahirwe yo kwiyubaka no gukomera kurushaho, kuko intsinzi nyayo si ukutagira ibibazo, ahubwo intsinzi nyayo ni ukumenya uko ubyitwaramo no kubikuramo isomo. Wibuke ko kandi n'ibirometero 1000 bitangirwa n'intambwe imwe. Bityo rero ntugacike intege ushake gukemura byose icyarimwe. Fata ikibazo kimwe ugishakire umuti, hanyuma ukomeze, kuko buri ntsinzi ntoya izaguha imbaraga zo gutsinda ibizakurikiraho. Rero mu gihe uzongera guhura n'imbogamizi, ihumeka kandi wibuke ko ufite imbaraga zo kuzitsinda. Ntabwo uri wenyine, kandi buri ntambwe uteye, nubwo yaba nto, ni intsinzi ikomeye.